kubera ko abanyeshuri batarayabona. Kuri uyu wa kabiri tariki 21 Mutarama 2020, inzego zirimo inama y'igihugu y'amashuri makuru na kaminuza HEC, Kaminuza y'u Rwanda na Banki Nyarwanda Itsura Amajyambere BRD, zasobanuye ko impamvu nyamukuru ikunze gutuma abanyeshuri bamwe badahabwa amafaranga abafasha mu mibereho yabo ya buri munsi azwi nka bourse, nabo ubwabo babigiramo uruhare. Izi nzego zavuze kuri iki kibazo nyuma y'aho umwe mu bakoresha urubuga rwa Twitter aherutse kwandika avuga anabaza ko niba ari ngombwa ko bongera guhamagara Perezida wa Repubulika ngo kugira ngo babone amafaranga yabo batunga. Ati turabarambiwe. Nyuma y'ubu butumwa, Banki Nyarwanda Itsura Amajyambere BRD yahise yizeza abanyeshuri bahabwa aya mafaranga ko tariki 26 z'uku kwezi aribwo bazahabwa ya Mutarama, Gashyantare na Werurwe 2020. Kuri uyu wa kabiri nabwo izi nzego zagiranye ikiganiro n'abanyamakuru kugira ngo basobanure ku mpamvu nyamukuru ituma iki kibazo kidakemurwa mu buryo burambye. Umuyobozi wungirije wa Kaminuza y'u Rwanda ushinzwe iterambere Dr. Murigande Charles yasobanuye ko abemerewe guhabwa inguzanyo bisaba ko amazina yabo HEC yatanga muri BRD. BRD ikurikirana imitangire y'aya mafaranga ndetse n'uko azagaruzwa. Avuga ko kugira ngo aya mafaranga ahabwe umunyeshuri, BRD itegereza ko umunyeshuri abanza kugirana amasezerano nayo ko yemeye kwakira iyo nguzanyo kandi ko yemeye kuzayiriha mu gihe azaba abonye akazi. Ikindi ngo ni uko umunyeshuri agomba kwiyandikisha muri Kaminuza y'u Rwanda cyangwa ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro. Ikibazo gikunze gutuma aya mafaranga atinda kugera kuri wa munyeshuri akenshi ngo biterwa n'uko usanga yaratinze kwiyandikisha cyangwa akaba yaratinze gusinya amasezerano. Yavuze ko ikindi kibazo kibaho ari uko usanga abanyeshuri benshi cyane cyane abagitangira mu mwaka wa mbere nta konti bagira, cyane ko baba bakirangije amashuri yisumbuye. Bamwe iyo bagiye gutanga konti ko hari ubwo batangira guhamagara babazi iwabo cyangwa inshuti zabo ngo babatize konti. Iyo BRD rero ngo igiye kwishyura usanga wa muntu ugiye kuyahabwa atandukanye na wa wundi w'umunyeshuri, bigateza ikibazo. Ati iyo aya mafaranga atageze kuri ba banyeshuri, BRD bibwirwa n'uko hari abanyeshuri batangiye kuvuga bati wenda tumaze amezi abiri nta mafaranga duhabwa. Ibi bisaba ko itangira kujya gushaka hari ikibazo kuko yo iba yarayatanze. Aha niho wihera ikajya muri Banki Nkuru y'u Rwanda ariyo BNR kubabaza niba koko aya mafaranga yaratanzwe. BNR iyo ibyemeye nibwo ijya muri banki kureba uko byagenze, ibi bigatuma abanyeshuri batinda kuyabona. Yavuze ko icyo bakora nka kaminuza ari uko bahora babaza bakoresheje ubuyobozi bw'abanyeshuri bareba niba nta munyeshuri utarabona amafaranga. Ati iyo tubonye ayo mazina rero nibwo tuyageza kuri BRD. Umuyobozi ushinzwe ishoramari mu burezi bwa BRD Matata Claudine we yavuze ko hari igihe usanga konti z'abanyeshuri zitanditse neza, ibi nabyo bigateza ikibazo. Yavuze ko hari ubwo usanga irangamuntu umunyeshuri yatanze bidahuye kuko haba hari ubwo baba barahinduye amazina yabo. Iyo bamaze ngo kubihuza byose nibwo basanga abanyeshuri batinda kubona amafaranga kuko imyirondoro yabo iba idahuye cyangwa ugasanga konti barazihinduye. Akaba ari aho rero baza gusanga amafaranga agarutse. Matata yavuze ko nubwo abanyeshuri bavuga ko batabona bourse kugeza ubu bamaze kwishyura ku kigero cya 98%, mu gihe 2% basigaye ari abo batujuje ibisabwa. Yavuze ko iyo bamaze kubona hari ikibazo badashobora kurenza iminsi 3 batishyuye wa munyeshuri, bagatinzwa gusa no kumenya hari ikibazo. Nabo ntibazaduha amazina y'uwo wese yandikishije, bazaduha wa wundi wenyine wemerewe na HEC. Nibamara kuduha amazina yabo tuzayahuza n'aya yandi HEC yaduhaye. Nitumara kuyahuza turebe ya kontra wa munyeshuri twayigusinyira, turebe ko irangamuntu yaduhaye ayiriye. Aho naho hakaba utundi tubazo bijyanye na byo by'abanyeshuri. Wa munyeshuri ugasanga yahinduye izina, amazina yigiyeho arangiza siyahuye n'amazina ari kuyarangamo. Uwo munyeshuri azafungura konti nta n'ubwo azajya gutanga gufungura konti kuko banki itazamubaza ibindi byose aho yize n'iki, bazamufungurira konti ariko ya amazina ye ntabwo ari ya mazina dufite. Ubundi na bya bindi kuvuga ngo amafaranga arayagarutse. Nitumara guhuza ibyo byose niyo usanga hari abanyeshuri bashyashya batarabona amafaranga yabo kuko hari amakuru batanze muri UR ariyo yagenderaho na HEC ariko yageze iwacu kuko hari ibindi twamusabye gusinya kontra na yayo rangamuntu ye bitahuye.
kwicara aho ngaho ya sisitemu ntabwo izamufata ngo abone amafaranga nagenda azagaruka nagaruka uzabona ushobora kugira amahirwe banki ikaba yatubwiye ko umutungo wa makara agarutse tureba amazina dusange amazina twohereje ku muntu utari ubu bizasaba ko wa munyeshuri atubwira noneho umusabe guhera muri minaroke ahantu hose niga kugira ngo dusosane dutuze amazina iyo birangije aho ngaho twebwe haba hari aho dushobora kutagera kugira ngo dukemure ikibazo cy'umunyeshuri noneho ku banyeshuri nabo basanzwe biga abo twita ngo ni ingumbi situdenti aho ngaho ni ukwiyandikisha iyo batinze kwiyandikisha muri kaminuza bibagiraho ingaruka kuko nabo kaminuza ntizashobora kubohereza ku gihe icyo ni icya mbere icya kabiri ku banyeshuri basanzwe ingumbi hari igihe bagira gutya bagahindura konti iyo bamaze guhindura konti bategeze banatumenyesha ubundi nta nubwo bwemewe ko bahindura binjira muri sisiteme kuyihindura ariko bamaze guhindura kuri banki twabishyura amafaranga ntibayabone twebwe dusiba mu rugo twayaguhaye ubushize so ku banyeshuri bari ongoing ikibazo dukunze guhurana nacyo ni ukuba batariyandikishije ni ukuba bahinduye iyo konti bakaza kubaduha yuwari hari amakuru yahindutse ntidushobore kuyahuza ngo babone amafaranga cyangwa se umwaka ushize hari ikindi cyari cyabaye ntibari bamutanze muri lisite kubera ko hari impamvu yahagaritse amasomo cyangwa yaratsinze uwo mwaka natwe turamuhagarika iyo tumuhagaritse rero bisaba ko noneho dusubukure uwo nguwo ntabwo kubera ko yari afite indi status biradusaba ko hari icyo duhindura kuri status y'umwaka ubwo nariho mbageza kuri process y'ukuntu bigenda ibibazo duhura nabyo ku banyeshuri 28,446 BRD imaze kwishyura abanyeshuri 27,936 ibi bihura na 98% bya buruse BRD imaze gutanga kuri aba banyeshuri mu banyeshuri bashya 9,810 hishyuwe ngo 9,609 kandi mu banyeshuri bakomeje kwiga mu yindi myaka 18,636 hishyuwe 18,327 muri UR cyangwa se Kaminuza y'u Rwanda na Rwanda Polytechnic kugeza ubu abanyeshuri 511 basigaye batarishyurwa 389 ni aba Kaminuza y'u Rwanda naho 122 ni aba Rwanda Polytechnic BRD ikomeza ivuga ko hari kandi abanyeshuri basaga 991 buruse yabo yagarujwe na banki zabo zitandukanye bitewe n'uko batanze amakuru atari yo ajyanye na konti zabo umuyobozi mukuru wa HEC Dr Rose Mukankomeje avuga ko amafaranga yo hari ikibazo kiba mu gutangwa kwayo yavuze ko ikibazo kibaho usanga hari abanyeshuri bajya kuri Twitter bavuga ku bibazo by'amafaranga ariko bajya kugenzura ugasanga amafaranga barayabonye ahubwo wenda ari uko bayamaze izi nzego zivuga ko zigiye kujya zikorana umunsi ku wundi ku buryo umunyeshuri wagize ikibazo gikemurwa kare ntibimugereho ingaruka harimo kandi gushaka kuko abanyeshuri bajya bahabwa amafaranga ya buri kwezi aho gutegereza amezi 3 nk'uko bikorwa uyu munsi wa none Simeon Stizong Humza wa Nation Radio i Kigali.